manze. Meze bite? Fresh. Si, wabuze. None se wahagahema. Ese manze ko wabuze nta koro yawe WhatsApp wapi face waracecetse cyagenze gute? Chabri nago nabuze bro. Akazi ifite hari akaba kanzonze wala. Nyine sha kazi ko ni ngombwa bro ntago byabura mu kazi muri ubu buzima nyine no gushakisha. Ntago ujye turabura nyine kazi nikaboneka. None se manze uyu mu sisters? Nyine bri uno ni umukunzi wanjye kandi abona ko ari mukuru. Saci ubwenge se yakwibwira nacyo. So bri nitwa Alba. Ndisheri wa manze. Nishimiye kubamenya. Nayo inshuti yanjye nitamu hako nawe n'umuntu mukuru nyine yabibwira. Amazina nitwa Nkuba ndi inshuti na Brice na bindi birenge. So nice to meet you Brice. Nishimiye guhura nawe. Ni byiza Brice dore ko nanjye menyeho n'inshuti yawe. Sha nanjye twajyaga duhura ninkumenye neza ariko ndabyishimiye kuba umunsi nkumenye. Thank you Brice. Tuzahuza ubutaha kandi Nkuba nawe merisi kumenyana nawe. Thank you. Kana dufotoye twihuta nari nkumburanye kwibonera na sheri ndabona yayikoze nabi ariko deni nayishyira profile noneho barasara Imana nyagasara manzi ndamukunda Mana nawe azajya abimenya. Noneho barasara nagasa nze mukire hakangaka so ndandikaho ngukira so kakanya sisigira like 80 biratangaje. Kaze muhamagare mukire nawe posting byashoboka ko batayamuhaye ndayamuha. Wow. You got pee? Jesca kama magera. Yes, Jesca. Umeze saruba. Neza Jesca. Sha ko wabuze. Nese usigaye ugiye mu duki ko nataye umugibona. Sha ubwo byore noneho mbonye story zawe Mana yanjye. Umva nazibonye pe amva murakeye. Sha no kuri sigaye ryoshye. Nigo. Sha baye mwana mubi nta nubwo ukimenyesha.
sha nambe nawe nyine buse njye ntambiririre se umva ameze neza shasa nyine ko mbona wanyimye amakuru usigaye warabaye akana kabi manzi sharamu kapo nukuri mva wabyihoreye magaze utasa nyine nuko nyine meze nyine waranyanze yose simba mbibona ok nta kibazo akazi keza ko manzi ko yambwiye ko ari aho wari bari hano ni hano nawe ariko ni hano Okay, rero urabona nihutaga usanze nari naragiye sinzi niba uri bumbire icyo ushakira Jesca nyine ndi mu rugo nahise ngira umushyitsi ununguye ukuntu nyine habayeho ikibazo nari nje kukureba bihita biba ngombwa ngasanga mu rugo ariko nta kibazo nawe waza Okay, nareba uko kamusange mu rugo. Ego banguka. Oh, Jesca. Ameze neza. Ameze neza. Uyu ni inshuti ya sheri wanjye. Yitwa Bliss. Alba. Mfite ahantu nari ngiye rero. Wese wihutase. Oya, ngiyemo kanya mbe ngiye nasubira. Okay, sister. Jesca nyine si kuri za gahunda zikoze kukubwira ku mukunzi Goshane mpane zari zinzanye zonye zayene kubasha nyine uramu sinamukubwiye yitwa Mahanzi nyine twarahuye birangira dukundanye shwa gusa ntabwo nigeze mbikubwira akazi kenshi kubona umuntu witaho nabyo biba bigoye ariko uramukunda mva ndamukunda cyane ariko cyane se ngiye ncakumbwiye mwahuye mu buhe buryo nyine uburyo twahuye usubwa ibyo ni ngombwa ahubwo nari mufitiye izindi story uretse gato Jesca ahubwo kamuhamagara atajyanye n'ibintu by'amagambo Hello. Sheri umeze ute? Meze neza. Ko nagushakaga se. Yego mu rugo. Uri mu rugo? Yego ndi mu rugo. Ntabwo ari ibintu bikomeye ariko sheri. Sheri ntabwo bikomeye ni ukandeba gusa. Okay, niba nanjye namaze koga navuye dushe bikanambarisha kakamoto ikamugeraho. Yego banguka. Bamenye kandi Ego nawe ndagukunda. Nyine Jesca wumvishe ko muhamagaye se wumvishe avuga neza shamvushe biri na seringe numva guri kumbeshya ubuki urabibona naza nyine pe ni umusore mwiza gusa mfite amatsiko yo kumubona nawe umubonye wamukunda ibyo gusa ntuzamukunda uzambabarira ababizi ntabwo nabigukunda
Wabengo inshuti zikigenda Shawapfuye. Neza shege. Izo neza. Ni inshuti yanjye ni Jesca. Jesca. Ya musuze mu ntoki ntabwo. Okay. Ni ibyo ndatangiye. None Nawe ko ni sawa. angana cyane. Bazasara. Tega amaso ariko ntacyakunda. Yego. Zishimye. Mfitemo ikintu nyakiza. Shiri. Ntabwo kwiyakira ari byo mbonye. Cyambere se uko mbonye. Byabimagije. Shiri nyine ikintu nashaka gusaba nyine peti purize ndakwinginze uzamfashe ntuzanyere ko ndagukunda cyane. Byumvikana gusa ngewe birenze urugero ndagukunda cyane kurusha uko ubitekereza cyane. Jesca bigenze bite? Nta makuru mufite.